Ruswa ishingiye ku gitsina mu by'ukuri ibaho muri iki gihugu cyacu. Tuvuga urugero nk'umukobwa aba yarafashe igihe akajya kwiga, akiga noneho yarangiza kwiga amashuri akajya kudepoza nk'ahantu ashaka akazi. Noneho yahagera icyo gihe umubosi akabwira ati nshobora kuguha akazi ari uko tubanje kuryamana. Icyo gihe wowe abashatse kukwaka ruswa y'igitsina kugira ngo abone kuguha akazi. Itabikoze arakakwima nyine, arakakwima. Hariho bose baba bameze gutyo. Ya nawe rero iyo uri umukobwa w'umwasama cyangwa iki wumva ibyo akubwiye akavuga ati kugira ngo uha akazi turyame ukemera. Kugira ngo rero ikintu gishire, ingamba zakorwa kugira ngo ruswa ishingiye ku gitsina irangire, nuko ubuyobozi bushinzwe gukumira iki cyaha cy'ihohoterwa bwashyiramo imbaraga, bugafata ingamba, bagashyiraho ibihano byo guhana abahohotewe abandi. Buriya hariya ntabwo ari ihohoterwa rishingiye ku gitsina, kuko umugabo n'umugore baba barashakanye nyine, byemewe n'amategeko cyangwa bitemewe n'amategeko, bizwi ko ari umugabo n'umugore. Icyo gihe bo babana mu rugo baba bafite ibyo bapfuye ariko bidashingiye ku gitsina. Uwarikorewe icyo namukorera cya mbere, namwegera nkamuhumuriza, nkamufasha kumva ko ibyamubayeho yabyakira, narangiza nkamugeza kwa muganga bakabasha gupima bakareba ko nta ndwara yanduye. Ubundi nyine n'abaganga bakamugira inama, bakamuhumuriza kugira ngo abashe kubyara. Urebye bisa nkaho bingana muri iki gihe, kuko ngira ngo bazanyeho za sugar daddy na sugar mami. Urumva ko icyo gihe impande zose zirangana, ntabwo bavuga ngo ahangaha haruta ahangaha, zirangana. Aho hantu rero abana bose barangana, yaba umukobwa cyangwa umuhungu. Kuri njye barangana, ntabwo najya guhitamo ngo mpitemo ngo cyangwa yenda ngo amahirwe ngo ngize ngo abana bose barangana, umuhungu cyangwa umukobwa kuri njye barangana. Ntabwo bose, kuko abana bose bangana. Umwana w'umuhungu uko wamwigisha n'umukobwa wamwigisha. Umwana w'umuhungu uko mbese ubundi ababyeyi nibo bakatoje abana bakiri bato, kugira ngo banga igiti kigororwa kikiri gito. Yaba umukobwa cyangwa umuhungu uko umutoje, imico umuha, yaba uko kwiga, yaba gukora mu rugo imirimo itandukanye, bose batanga umusanzu, bagatanga ikintu kigaragara kandi ku babyeyi no ku Banyarwanda bose. None navuze nda ku bantu ku kazi, abenshi ndabakumva muri ofisi, burya n'abakozi bo mu ngo nanone hari igihe bibaho ugasanga nyir'urugo yihereranye umukozi we, ugasanga nabwo wamufashe ku ngufu, ibintu nk'ibyo nyine ari kumuhohotera. Inama natanga kugira ngo ihohoterwa ricike, ntabwo njya kure y'icyo navuze mwambajije ngo nuko leta cyangwa ubutabera bahagurukira iki kintu, abantu babishinzwe bashinzwe kurwanya ihohoterwa, bakabishyiramo imbaraga, bakabyigisha, bakabisansibiliza mu bantu, babereka haba mu rubyiruko, bakabwira ko ibintu ari bibi. Icyo gihe ubikoze ubutabera bukamufatira ibihano bidakuka, icyo gihe ibintu ihohoterwa rizacika ahantu hose. Kandi igihe nawe ubyumvise, waba uri umwana, waba uri iki, ukabigeza ku bayobozi, ku bantu bakuru, icyo gihe rero niba bihagurukira tukabihagurukira, yaba umwana, umusaza, umukecuru, bizashira.